ufunguye video kuri YouTube channel yacu Rwanda TV show. Uyu munsi ngiye kubereka uburyo ushobora kubika amafoto yawe cyangwa video zawe cyangwa file zawe kuri email. Ikintu cya mbere tugiye gukora, tugiye kujya muri Play Store. Nituma kujya muri Play Store dusachinge Google Drive. Denge Google Drive nari nyifite. Wowe usanzwe utari uyifitemo uyituye stara bisanzwe ikajya muri telefone. Iyo umaze kuyestara ikintu ukora, uhituza ukajya muri gallery aho ubika amafoto. Ukajya muri gallery. Muri make tugiye kujya muri gallery duselectinge amafoto runaka dukeneye ko yabika kuri email. Kuko ndi kubereka, reka nselectinge imwe yo kubereka ukuntu bigenze. Urabizi ugiye gusharinga ahantu kanda. Ngiye ukanda hano nyine nk'usharinga bisanzwe. Bete banyereka urasharinga kuri ibi runaka. Ndahita njya kuri ya application na download inzwe bita Google Drive. Dore ngiyi share with the drive. Ndahita njya kuri Google Drive. Then nimara kujya kuri Google Drive, barahita banyereka amafoto nyine, amafoto na selectinze bagiye kuyanyereka. Ushaka ni nabwo wahita ufungura connection ugeze kuri nonoza kuri notape. Nimara kuza, then ndahita nkanda hano hasi handitse save, ni saving. Ni saving, ubu iri ku saving. Barambwiye ngo bimeze neza. Noneho mbona ko iri kuyaprodinga, muri kubibona. Niza kurangira kuyaprodinga rero, ahangaha niko tugana connection yose afite. Ndabona itari kwihuta ngo mbishaka. Murabona ko yabaye uploaded. Ubu ngubu tugiye kuri email twayibona. Navuze ngo iyi foto bibaye ngombwa ko isibwa, utari wabigambiriye ushobora kujya kuyikura kuri email. Rero mwakoze kubana nanjye. Izindi video nawe ubutaha, ndetse turi guteganya no kubereka ukuntu ufungura email. Ibyo tuzabikora muri video y'ubutaha, tuzabibereka muri video y'ubutaha. Mwakoze kubana natwe, turabakunda. Niba utarakora subscribe, nawe yikore kugira ngo ibiganiro byiza bitazajya bigucika. Mwakoze cyane. Bye bye.